Hari inkuru yasohowe n'ikinyamakuru cyitwa Interceptor News. Icyo kinyamakuru Interceptor News gisa n'icyameneye Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuceri, aho cyavuyeyo kikabasha kwerekana ibintu byose Amerika iri gupanga yapanze ku buryo irimo irapanga ibitero bikomeye cyane ndetse by'abitwaje intwaro, ubwo twavuga kandi nk'umutwe wa gisirikare mbega bashinze mu ibanga ugiye gutangiza intambara kuri gutangiza intambara ku gihugu cya Iran. Ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri RwandapaparazziTV ni Viri Franka nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze kuhagera aho ni fresh cyane, reka tugerageze turebe hirya no hino ibiri kuvugwa ku isi, noneho ubundi nawe ngutembereze mu makuru nkubwire byose ukuntu biba bimeze. Ntabwo turi butinde cyane, tugiye kwinjira mu makuru twihuse. Niba wahageze uri umutaramu uhasanzwe, gerageza nawe usharinga ayo makuru ku nshuti zawe umushyashya. Icyo ugomba gukora nawe urakizi, nta kindi ni ugukora ibishoboka byose ugakanda subscribe warangiza ugasharinga iyo link ku nshuti zawe zose. Turihuse ubu ngubu tugiye kuba tugerageza kurebera hamwe ibiri kuvugwa. Hari amakuru yasohowe n'ikinyamakuru cyitwa Interceptor News. Icyo kinyamakuru Interceptor News gisa n'icyameneye Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuceri, aho cyavuyeyo kikabasha kwerekana ibintu byose Amerika iri gupanga yapanze ku buryo irimo irapanga ibitero bikomeye cyane ndetse by'abitwaje intwaro, ubwo twavuga kandi nk'umutwe wa gisirikare mbega bashinze mu ibanga ugiye gutangiza intambara kuri ugiye gutangiza intambara ku gihugu cya Iran. Ni ukuvuga ngo nyuma yaho abangaba bagiye kuba abangaba bashizeho bagiye gutangiza ibitero muri Iran, Amerika ikazaza ije gutabara na Israel. Ni ukuvuga ngo aba bamaze igihe kinini hafi amezi akabakaba arindwi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo babyigira hamwe kugira ngo barebe ukuntu bashobora kuzagaba ibitero ku gihugu cya Iran. Umuceri iki kinyamakuru kirawumenye, aho cyavugaga neza yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'uyu mutwe bataraba guha izina umaze iminsi umaze igihe, ndetse barimo bamwe abenshi aba bantu bagize uyu mutwe n'abanya Iran batavuga rumwe n'aba bagabo bari ku butegetsi uyu munsi muri Iran. Kugeza ubu ngubu rero abangaba nibo Amerika yaciyemo, noneho barabanza bakora ibishoboka byose baraganira, Amerika ibaha plan yose y'uburyo bagomba kubikoramo ndetse n'uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika izazamo ije kugira ngo ibyinjiremo, noneho nkije nko gutabara aba bantu bazaba batangije imirwano hano muri Iran. Ni ukuvuga ngo aba bagabo n'ubusanzwe bari abasirikare ariko ari inyeshyamba zabaga muri Syria, noneho ariko bakaba ari abanya Iran. Noneho rero nibwo Amerika ibafashe irababwira iti nimuze mbanze tubanze tubajyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tubanze tubakubita amafunzo tubakuremo ibyo bintu byanyu by'ubuteroriste n'ibintu byanyu by'ubutagondwa mwari musanzwe mukoramo bwa kinyeshyamba bwa fake. Nimuze tubere kodiru mugiye gukora muve kuri ibyo ngibyo mwirirwa muri Syria muri gitaka muri ubusa. Amerika ibakurayo ibajyana muri mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba bantu rero ni abantu benshi, ariko hafi nk'uko bari aho ngaho hari bagiye babagabanyamo ibice, bamwe babajyana mu Bwongereza abandi babajyana mu Budage. Abangaba rero niho babajyanye kubakubitira ikintu cyitwa amasomo bakabakoropamo ibintu by'ubutagondwa, noneho bamara kubakubita isomo bakazaba aribo bagenda bagiye gutangiza intambara ku gihugu cya Iran. Noneho bajyayo ugura byumva n'ibikoresho Amerika izaba yarabibahaye, ibi ngibi ntabwo biri kure birashoboka ko bishobora no kuba muri uyu mwaka wa 2023 urangira cyangwa 2024, kuko umugambi ugeze kure barimo bawupanga. Iki kinyamakuru gikomeza kisobanura neza uburyo uyu mugambi
wapanzwe kandi n'abajenerali bakomeye bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse hakaba harimo na babiri bahoze ari abajenerali mu gihugu cya Iran, ariko nyuma kubera kutumvikana na ba Ayatollah ndetse n'aba bategetsi bari ku butegetsi bwa Iran, bahise bafata umwanzuro wo guhita bakwepa igihugu, bamwe bajya mu Bwongereza babaha ubuhungiro, abandi baza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babaha ubuhungiro. Abangaba rero kuvaho babahereye ubuhungiro baremera yuko ibabonye inkunga isaha n'isaha bashobora kujya kugaba ibitero ku gihugu cya Iran. Ubwo rero urumva ni umutwe nyine ugiye gushirwaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse byanze bikunze bikaba bishobora kuzashyigikirwa n'ibi bihugu bitatu: Ubwongereza, Ubudage ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Barashaka guhirika ubutegetsi bw'abantu barabo barimo bategeka Iran uyu munsi, badacana uwaka na Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko wakwibaza uti ubundi byo ubundi bwo urebye neza ubona bizashoboka? Nta wamenya, gusa icyo uri gutekereza nanjye ubu nicyo ndi kwibaza. Ariko kandi aba bagabo b'abazungu kenshi cyane iyo batangiye gupanga imipango bakayinjiramo, kenshi cyane iyo mipango yabikunda kurya. Nta wamenya ngo byaba bimeze gute, gusa amakuru ikinyamakuru gikomeza kivuga yuko abari mu Budage bo bahamaze amezi hafi 8. Abahatinze cyane n'abari muri Amerika nibo babanjije kujyana kubanza kubigisha ibintu byinshi by'ukuntu bashobora gukoramo iyi diru, noneho bakazabona kugenda. Mu myigaragambyo yabaye ejo bundi muri kino gihugu cya Iran, mwarayibonye ayo makuru nagiye nyabasukumira umunsi ku wundi. Ni ukuvuga ngo iyi myigaragambyo Amerika ngo yashatse uburyo yayinjiramo neza, noneho ikayinjiramo, ariko ngo ibirukuntu yizamo bitewe nuko nta bintu byo kurwanisha abangaba bari bafite, kwari ukwigaragambya gusa. Kandi ngo Amerika byajyaga kuyorohera ijya kuba ari nk'umutwe wa gisirikare wari watangije intambara kuri Iran, ngo byajyaga kuborohera cyane kuba bashobora kubaha ibirwanisho no kubasapotinga mu buryo bushoboka bwose, bakaba bahirika ubu butegetsi bwa ba Ayatollah ndetse na mugenzi we. Rero kugeza ubu Umugambi ni uwo nguwo. Amakuru tuba twayakuye mu nda y'isi mu binyamakuru, mwebwe mutapfa no kumenya ngo biba byavuye he cyangwa biba byayavugiye he, twebwe tugashakisha tugakora ubucukumbuzi tukaba tuyaguyeho. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero ndetse yo na Israel nibo bari inyuma ya kino gikorwa. Israel bivugwa ko ngo yavuze ko uko bizagenda kose byanze bikunze izakora ibishoboka byose, ariko yabona hari umuntu utangije intambara ku gihugu cya Iran, byanze bikunze ngo bazamuha buri kimwe cyose, ndetse nabo intambara bayinjiremo baje gutabara iyi mitwe izaba iri kurwanya ubu butegetsi. Ati byanze bikunze tuzabikora, kandi byanze uko byagenda kose ntabwo bizatunanira. Iki kinyamakuru Interceptor News gikomeza kivuga yuko abayisiraeli bo abafite abantu babo bamaze gutegura kera, bo basanzwe rwose bari standby biteguye gutangiza intambara mu gihugu cya Iran, ariko ngo bakaba bategereje ababandi bataraba gusoza. Hafi ya bose rero ni abantu bakabaka 1,200, ariko bagiye bari mu bantu batandukanye, bagiye bari mu bihugu bitandukanye, ariko cyane cyane benshi ngo bari muri Syria, ariko baterwa inkunga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubwongereza. Nibo bazaba bari inyuma y'iyi myivumbagatanyo ndetse n'ibitero bishobora kuzagabwa kuri Iran. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumvise ibyo Amerika irimo irapangira Iran, ndabona ari ibintu bikakaye cyane, harimo rwose gupfa no gukira kugira ngo Iran babashe kuyicecekesha. Dore ko muri ino minsi yari imaze n'iminsi iri kwibasira cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel, irimo ibakubita itanzitse, kandi Umunyamerika nawe ntiyakwereka ko yababaye, araceceka gusa, ubundi akazagukubitira mu bikorwa aho ngaho neza vis-a-vis. Ntiyakwereka ngo yababaye ku byo wamuvuzeho cyangwa uri mu mwishongoraho. Reka tugaruke mu kanya Uwiteka akomeza guheza, gerejyewe ndahari 5 kuri 5.